Uri gukurikiranwaho kwica papa w'umubyara yitwa Pascal usanzwe utuye mu murenge wa Kabarore mu kagari ka Marimba mu mudugudu wa Rebero mu karere ka Gatsibo akaba ngo yabanje gukubita umudamu we nyuma yaho akerekeza mu rugo rutuyemo mama we na papa we yagereyo ngo akabanza gukubita nyina umubyara ibyaje kurangira ageze kuri papa w'umubyara mwicugwa gashinyaguro nkuko aya makuru twaje kuyahamirizwa n'umunyamabanga nshingwa bikorwa uyobora aka kagari ka Marimba ku murongo wa telefone yabaye mu rugo ryakeye amugiye cyane yasatsere mu nsa hafi y'itanu aho umwana ye yishose nk'uko mwabyumvishije umwana yitwa Pascal rero muri ayo masaha ngo yaje gutaha ageze mu rugo iwe akubita umugore we aje kumukubita twese baza kumukiza kumukiza yamugura yirukanka rero Pascal ubu ngubu ariwe wishe se ndafata akana barosunika ku kamezi icyenda akajyana kwa se mubyara nawe yaje kuza kwica ubita Habyarimana Gedeo imyaka 62 bizi rero ngarakomanga bari mu ne baramusingurira aho bari bashaka nyina w'umubyara ko nyine nyina nawe yaracyajya aracyariho ubwo ambwira ati mama ati ngubane ya kana utise undi se ati nyina w'umwana yehe yongeye kunyaka nyina w'umwana aho ari nabwo ati kane nzi ngo uje ubwo aba yadishye nyina nyina yo gukubita bari mu ne barafata nirukanka ngomba niwe komeza arava sadi na kwa urugirwa cyumba cyo babaryamagamo asanga ndi sajyamye ibora warba ko tugura ramukudura bigaragara ko ushobora kubona ibiriya nyine mu nyungu kwitabuye gusa ngo ku bufatanye n'abaturage ndetse n'inzego z'umutekano uyu Pascal yahise atabwa muri yombi mu gihe umurambo wa nyakwigendera ubwo bawukuraga mu bitaro kuwusuzuma abaturage bahise bawushyingura nuko abaturage bamubona bavuze induru yafashwe inzego z'umutekano ziraza zimujyana ku sitesheni polisi yatwo ubu yafungiye nyakwigendera we inzego z'umutekano zahageze ziri muri na polisi bakora iperereza umujyana ku Ngarama hosipito umugororotsi ubu tuvugana bamaze kuza mu kanya tugiye kumushyingura. Yakomeje agira inama abaturage gutangira amakuru ku gihe mu miryango itandukanye babonamo amakimbirane. Ubutumwa twa abaturage muri rusange cyane cyane ni ugutangira amakuru ku gihe aho babonye amakimbirane ashobora gutangira kuva mu rupfu cya kabiri twabwira abaturage ni uko bakwirinda ubusinzi n'umwanya w'ubwenge kubera ko akenshi na kenshi usanga ibyo bintu biri ku isonga bituma urubyiruko dufite uyu munsi bituma abaturage dufite uyu munsi usanga bafite amakimbirane menshi avuga ku businzi. Uretse uyu mubyeyi we yakuye kuri iyi si y'abazima ngo yakomerekeje n'abandi baturage batari bake ubwo bari baje gukiza mu gihe icyamuteye gukora aya mahano cyari cyabaye urujijo dore ko ngo nta n'amakimbirane agaragara yari asanzwe afitanye n'uyu mubyeyi we. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Icyo nabona umuntu uhisha umwana nk'uriya w'umuziranenge nta cyaha yakoze atamuhora inzigo ya se cyangwa ya nyina nimba afitanye inzigo na se yagombye gushaka se ntagombye gushaka umwana yagombye kujya gushaka mama we ibyo bagiranye bakabigirana cyangwa papa bakabijyana nta umwana w'igitambambuga yajya kubizira
Amakuru y'urupfu rw'uyu muziranenge w'imyaka 5 aho yamanu yabereye mu kagari ka Bwera mvura mu mudugudu wa Nyakabingo mu karere ka Gasabo murenge wa Jabana yamenyekanye ku mugoroba w'ukuri uyu wa gatanu bishyira kuri uyu wa gatandatu nyuma yuko ababyeyi b'uyu mwana ngo bari bamaze igihe kingana n'umunsi bamushakisha ngo kuko bari bamaze kumuburira irengero bagatanga amatangazo bikaza kurangira abonetse yamaze kuva kuri iyi si yarurema. BTN TV tukimara kumenya iby'aya makuru byatumye tujya muri uyu mudugudu wa Nyakabingo kugira ngo tumenye amakuru y'amashira kinyoma twakirwa n'ababyeyi ba nyakwigendera mu kiniga n'agahinda gasaza umutima babidutangariza muri aya magambo. Urupfu rw'uwo mwana rero ukuntu nge narubonye ngo nari nyirasengera ufite mu ruhare kuko amakuru mfite hari n'umuntu wababonye uwo mwana ava ahatanzwe ngo na nyirasenge ajyanywe n'uwo wamwishe ngo umwana yabuze saa 12 za nimugoroba ku wa kane ubwo bigeze nka saa 3 n'igice mbona umukecuru arimo asirikira mu muhanda ariko nge ntazibye mbona araje arambaza ngo Yesu wangu ari aho ngaho amubwira nti ntawahageze ati twamubuze ise mwamubuze yagiye ati Regisi araje amukura mu rugo Regisi aje kureba bukeye ubwo ni nyirasenge uva mu rugo ati none yamujyanye twamubuze ati turimo gushakisha ubwo nyine mpita mfatanya nabo gushakisha umwana ahantu yaba ari tujya kureba uwo muhungu ahantu akodesha turamubura ariko umuntu aza kuduha amakuru ati nge numvishe uwo Regisi avugana n'uwitwa Shima ati ko ngo hari diro ngo bagiye gukina ngo nabukeye ati none ati njyewe ariko ati nanze kujyayo twakomeje dushakisha umwana mu midugudu iyo hirya haduturanye n'iyaruguri iriya umwana turamubura urupfu yamwishe yamukuyemo amazuru yamukuyemo amaso urupfu yapfuye urwagashinyagura ndasaba ko bankurikiranira umuntu wese waba yagize uruhare mu rupfu rw'uwo mwana. Ku ruhande rw'abaturage bavuga ko ibi bidakwiye kuko ngo abakekwaho nimba bamaze gutabwa muri yombi bakagombye kuzanwa muri rubanda ikindi bagasaba ko ngo bakagombye gukatirwa igihano gikakaye mu rwego rwo kugira ngo ababyeyi b'uyu mwana bamarwa agahinda. Uriya mwana nta cyaha cye nimba hari n'icyo yari afite apfa n'umuryango ntago kagombye guhemukira uriya mwana. Gose birakomeza abantu bari bushire nawe witekereza ko umuntu mutatonganye umuntu udagufitiye ideni utarifitiye uramwicyose uramuziki none wagerekeye buriye urupfu rumeze kuriya urupfu umuntu atagifite isura kujombora umuntu umw'amaso ahubwo se igihano cye ku kirengeje kamere nta nubwo yari akwiye kuza hano muri iyi nteko muri uru rugo yanyoyemo inzoga yariyemo ibiryo bakamuhanira hano tukamutegekera hano. Amakuru y'urupfu rw'uyu muziranenge w'imyaka 5 y'amavuko rwongeye gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas ku murongo wa telefone aho anashimangira ko abakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwa nyakwigendera bamaze gutabwa muri yombi kandi urubanza ruzabera mu baturage rwagati. Ntabwo ari uyu munsi bamwishe ejo nibwo ayo makuru yamenyekanye ahita hakekwa abamwishe umwe arafatwa bakekaga mu bo bari birirwanywe bafatamo umwe aranabyemera ari nawe watanze n'amakuru y'undi bafatanyije ubwo rero yahise ashakishwa rero n'inzego z'umutekano nawe baramufata bajya kwerekana rero umurambo aho uri kuko uwatabaje ni nka nyirakuru wa nyakwigendera ko yabuze umwana mu gutabaza nyine ko yabuze umwana ababonye abo bari birirwanye nibo batanze amakuru yuko yari kumwe n'umwe muri abo bagizi ba nabi babiri uwo nguwo arafatwa uwahise aboneka mbere bahise bamufata atabwa muri yombi nk'ukekwa noneho rero avuga amakuru nyine y'urupfu rwe n'uwo bafatanyije kugeza ubu urumva biba bikiri mu iperereza ni amakuru numva wenda avugwa
navugwa ariko wenda makuru nyayo azaturuka mu iperereza bavuga yuko umwe muri abo bagizi banabi banamufatanye n'urumogi rero bavuga yuko bacuruzaga urumogi bagakeka ko uwo nyakwigendera azabavamo ubwo rero niko bacuza umugambi wo kugira ngo bamwice n'uburyo bivugwamo ko bamuvanyemo amaso si ukumukuramo amaso bigamije kumukuramo amaso ndavuga dukurikije uko twabibonye ahubwo bamwicishije amabuye ubu cya mbere cyo umuryango turawihanganisha kandi twabashije no kubageraho tubihanganisha no kwizeza ubutabera ariko nanone abaturage muri rusange bagomba kwirinda ibyaha birimo n'ubugome mu ruhande rw'abaturage bavuga ko nyirasenge w'uyu mwana yakagombye gukurikiranwa ngo kubera yuko yaba ari inyuma y'uyu mugambi mubisha wo kwivugana uyu muziranenge ngo dore ko kuva uyu mugore yatandukana na musaza w'uyu nyirasenge ukekwa ko yabagize uruhare mu rupfu rw'uyu mwana umwana yatangiye kurererwa mu muryango w'umugabo bivuze kwererwaga kwa nyirakuru ngarika wo muri uyu muryango batamwiyumvamo ni nayo mpamvu abaturage bavuga ko nyirasenge yaba ari inyuma y'uyu mugambi mubisha ibyo basaba ko nawe yakagombye gukurikiranwa BTM TV mu murenge wa Jabano mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.